ari kumbwira ngo nyine ni sawa ngo mudusengere ngo ngo Imana yo mu ijuru mutuzaterura akana noneho hari igihe twigeze kujyana mu mujyi akambwira ngo uzagure ka kantu bahekeramo abana b'abagabo imbere ati nanjye njye mutwaramo nawe ndi mu mugongo ubundi tugende dutembera Zaburi nshya. Turabasuhuje bakunzi ba Zaburi nshya, amahoro y'Imana n'amane namwe. Njye wabasuhuza ni Tusa Yezu Pamphile, nk'uko mubibona imbere turi kumwe n'abatumirwa babiri, nk'uko bigaragara ni umugabo n'umugore. Twagira ngo tubahe ikaze kuri Zaburi nshya, mudusuhuze munatwibwire. Murakoze. Murakoze. Amazina yanjye nitwa Nyiransengimana Angelique, nturuka Kinyinya mu karere ka Gasabo. Uyu ni umutware wanjye yitwa Iragiye Bosco. Murakoze. Tubahaye ikaze. Abadukurikiye, uyu Bosco ntabwo avuga, avugisha amarenga, ntabwo avugisha umunwa. Ariko kandi si ubwa mbere tubanye kuri Zaburi nshya, kuko njye nabaherukaga mu munsi w'ubukwe mwamikana impeta. Ni njye wari waje kubakorera ubukwe ku bantu babonye icyo gice. Hanyuma muraza gukurikira ijwi umudamu, niwe uri butuyobore mu ijwi, umugabo we akoresha amarenga. Ariko tubaha ikaze. Ariko mbere yuko dutangira ikiganiro cyacu cy'uyu munsi, twanabaherukaga muri abageni, twagira ngo tubanze tugusabe udusengere none dutangire. Yego mama, so turagushimiye cyane, turaguhimbaje, tugushimiye neza n'urukundo rwa, tugushimiye kugira neza kwawe. Abanye natwe turagushimiye n'uhabwo icyubahiro cyawe. Mana, abanye natwe uraturinda kuva mu kwa kabiri tugikora ubukwe kugeza iyi saha, turabigushimiye. Mana wa bene data, nibwo twongeye kubonana amaso ku maso, nibwo Mana wabiteguye yuko tuza kubonana n'uhabwo icyubahiro. Mana, tukweretse ibiganiro tugiye kugirana, reka ubane natwe, dushyigikire mu izina rya Yesu. Ubwiza bwawe bumanukire aha hantu, neza yawe igaragara ahantu mu izina rya Yesu. Gabane natwe, tuyobore muri byose neza, n'urukundo rwawe rukomeze kubana natwe mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Murakoze. Hanyuma haraciye aciye amezi icyenda tutabonana, none koko ndabona no muri aya mezi icyenda harabaye impinduka nyinshi, niyo mpamvu wicaye gutyo n'iyo kanzu. Byagenze gute? Ubukwe bwarangiye gute? Ubukwe bwarangiye neza. Ubwo ngubwo turataha, namwe murataha. Ubwo ngubwo tugera mu rugo, ubwo turakomeza turamenyerana. Twabanye nazo guca amarenga neza, genda nyamenya, uri kubona yuko tumenyeranye nta kibazo. Aha, ubwo umaze kumenyera rero urajya umfasha noneho umubwira icyo ngiye mbajije, kubera ko ngiye habe urajya umfasha unsemurire, ntacyo unsubize, ariko nawe amenye ikibazo mbajije. Turahera kuri ibi kandi noneho umubwire ngo turamushimiye kuvuga ikaze yemeye ko tumuha kuri Zaburi nshya. Murakoze. Hanyuma abantu babyakiriye bate ubukwe babonye bubaye? Ese mbere y'ubukwe gato mwagize intambara zimeze gute? Ntabwo abantu kukubaza iby'uko ugiye gushakana n'umugabo utavuga, wumvaga bimeze bite?
abantu ntago byabuze barambajije bamwe baranseka abandi baranshima ubwo ngubwo rero bibinambara ariko ngiye kubera nari nicaranye ijambo ndatoza nkajya mbifata nk'ibitariho ubwo rero ubukwe buraba abenshi baza kureba ati reka tujye kureba uwo muntu wanze koko kwanga akanga abasore bavuga agashaka kutavuga ubwo rero wabonye yuko hari haje abantu benshi batangariye ubukwe bwacu ubwo rero tumaze kubana nabwo abantu bakajya bavuga ngo nago tuzamenyerana ahantu kubera njyewe wacu ari Masaka nkaba naragiye mu wundi murenge nabwo biragorana abantu bakajya banyibazaho mbese nyine kubera Imana iradushyigikira na n'ubu turacyabana tugarutse inyuma gato njyewe twaherukanaga twabonanye njye mu bukwe kuko abakurikira zabo n'icyo babonye ubukwe bwanyu ni njye wa filimi ariko ikibazo ubundi ubwo yakurambagije gute ndashaka umumbarize icyo kibazo yarambagije ate ukuntu yarambagije twa ni nkaho twabaye mu rugo rumwe tukira abakobwa mukira abasore n'inkumi yego yabaga kwa nyina wabo kubera nanjye twari tuziranye no kwa nyina wabo najyagayo mbere ariko atarajyayo ubwo rero sinzi ukuntu nayisubiyeyo nsanga arahari ubwo ngubwo najyagayo nkamarayo iminsi nkamarayo nk'icyumweru nkataha nkazongera nkasubirayo gutyo ubwo rero kubera ariho yakoraga ubwo aza kumbwira yuko akuze agiye gusaza nta mugore aza yabikubwiye gute rero yanciriye amarenga mubwira binkore mubwira nyibuta ankorera ukuntu yaguproposhe ngo arakomeye ngo nta kibazo ngo noneho yabonye umugore ngo gusaza ni wapi wapi nta gusaza ngo wapi ngo we na mama we ngo barashaje ariko ngo we ngo ntago azasaza ubu yasubiye ubusore ubundi njye yambwiraga yuko agiye gusaza atabonye umugore mbese nyine ari intambara yabikubwiye muyahe marenga ngo ndashaka kumumbwirire ko nshaka ko agutereta nk'uko aguterese ndebe amarenga yakoresheje njyewe ntabwo yanerese ahubwo arambwira ngo mushakire umugore kubera twabanaga yaravugaga ngo azashaka umukobwa w'inzobe ntabwo azashaka igikara kandi njye nari igikara ubwo aravuga ngo nzamushakire umukobwa bakorane ubukwe w'inzobe ubwo rero iwacu nari muzi w'inshuti yanjye ndamushaka mushatse mumweretse aramushima bose barashimana ubwo ngubwo uyu nguyu aravuga ati ni sawa umweretse umugore ibintu ni sawa ubwo bapanga ubukwe bapanga gutanga inkwano ubwo ngubwo umukobwa ahita abireka nabivamo uyu nguyu agahinda karamwica uyu nguyu ndagenda ndabimubwira ati ntibishoboka tiwapi wapi ubwo ngubwo rero abonye mbese akazavuga ngo ngiye gusenga imana izongere mu ngarurire ubwo abonye bitavamo aravuga ati rero ngwino twibanire weho ni sawa ndavuga ati se ko wavuze ko ndi igikara kuki ushaka kungira umugore kandi aravuze ko ngiye ndi igikara ubwo ngubwo aravuga ngo noneho turasa uri inzobe nta kibazo ubwo rero kubera twase ubwo yabikubwiraga gute kuko kuvuga ngo urambwiye ngo umuntu ni inzobe yaciraga amarenga gute umukobwa w'inzobe yanyerekaga ikintu cy'umutuku yego umukobwa w'igikara akanyereka ikintu cy'umukara akavuga yuko rero azazana umugore w'inzobe yego utukura yego ubwo rero ngiye abimbwiye ndavuga ati ntabwo bishoboka wambwiye ko ndi igikara ubwo aravuga ngo nta kibazo noneho turasa tugomba kubana none se wewe waramukundaga ubwo
Jana mukundaga bisanzwe. Kubera yuko twabana. Yego. Ari nayo impamvu ajyaga kumurambagiriza. Kuko agira urukundo arasabana. Mbese ubona ari umuntu mwiza. Mbese ubwo ntabwo agize kajaruzi kuko watakwemeye. Hoya. Nubundi ngewe ku bwanjye ruhande niyumvishaga nk'uko nabana n'umuntu utavuga. Ubwo rero arambwira ngo mushakire umukobwa. Kandi usibye nibyo nge numvaga nashaka umugabo kubera iki nari nkiri muto mbese numva na gahunda habe na gato yego ubwo ramushakira ukuze hanyuma se amaze kukubwira ko none ari wowe washaka amaze kumbwira ko ari nge washaka narasetse gusa nyine ndata umvaga ari imikino numvaga ari imikino ubwo ngubwo ndongera nsubirayo ubwo azengereza aho yabaga ati wa mukobwa ugikara mu mubwira garuke n'ubwo araza amazina yawe wapi n'ubwo ntabwo yazi ntabwo yizi yego ubwo ngubwo nsubirayo ati gahunda imeze ite bimeze gute ndavuga ati rero ibi bintu ndabona bikase wewe wari waragiye urituriza ariko rero nkiri mutoya mu myaka 18-19 imana yari yambwiye ko izankorera ubukwe ubwo rero nkajya nicara kuri iryo sezerano nkajya mvuga ati mana uzandinde gutwarira inda mu rugo cyangwa kwishingira kubera noneho nari n'umuririmbyi nkajya mbona abandi bakobwa bishingiye nkumva birambabaje ubwo rero ndagenda amaze kubimbwira ndagenda ndasenga nkajya nsenga Imana ikavuga ngo ubukwe kwa kanya burihuse ubwo ariko nubwo abimbwiye ntabwo nabyakiriye neza ngo numve bingiyemo numve urukundo ruraje rwo kumukunda urukundo twabana ubwo ngubwo wamukundaga nk'umwana mwareranywe yewe namukundaga nk'ibisanzwe nkavuga ati niba ari iby'Imana bizaba niba atari iby'Imana ntabwo bizaba ubwo ngubwo ndavuga ati wa mana we uhora uvuga yuko ugiye kunkorera ubukwe uriya musore nawe ntago yoroshye ninjya gusengera ahantu nkumva umuntu aravuze ngo ubukwe buraje kandi umusugabo wanuriye nzahita nemera yuko ari ibyawe ubwo ngubwo njya gusengera mu cyumba ahantu ari ubwa mbere ubwo ngubwo umuhanuzi arambwira ati Imana igukoreye ubukwe mbese hari n'abandi bantu twese badushira mu kiziga baratubyinira badushira igitambaro hejuru ngo ubwo ni icy'abageni ati Imana ibakoreye ubukwe aka kanya vuba ubwo ngubwo umuntu twaturi kumwe yakoze ubukwe mu kwa 12 nanjye mbukora mu kwa 2 ubwo ngubwo Imana ikibimbwira gutyo ubwo mbwira mama w'uyu nguyu ati rero ibintu birakomeje ntabwo narigeze mubwira kubera uyu yabaga kwa nyina wabo ni waba ari ikinyinya ntabwo nigeze mbibabwira ubwo mpamagara mama we w'ikinyinya ndabimubwira ati rero ubukwe burakomeje komeza utumire nta kibazo kubera n'ubundi yari yaratangiye gutumira kuhora uwo mukobwa wa mbere bimera nk'aho nta kintu cyabaye donc bimera kandi uko butapfuye kandi noneho mbere yuko njyewe ngira dukundana najyanye n'umukobwa iwabo ikinyenya kwiyerekana mu muryango uko ngo bari bakuza ariko bakuze nk'inshuti nk'umuranga ubwo nemerekeza umukobwa umuryango iramubona iramushima nta kibazo ubwo uri kumva yuko Imana na wamenye ukuntu buraya yatekerezaga buraya yaravugaga ati nyamara nubwo bakwerekanye Kararisa na Angelique uzabana na bose ubwo njye natekereje yuko ariko Imana abibonaga yari ibizi neza ko uri kugenda ariko mu byukuri ari wowe ahubwo icyahindutse ari imyambaro gusa kuko nubundi nubwo batwerekanye gutyo ntabwo njye nigeze nsubira kwiyerekana mu muryango bari bakuza kandi noneho baranambonye ntabwo nayo kwirwa nsubira kubiyereka kandi banze ariko mu byukuri bwa mbere bari bakuzi nk'uwaherekeje umugeni usibye ko n'ikinyinya batari banze kuko ntabwo ho nahabaye yego nagiye njyanye n'umukobwa kwerekana mu miryango
kumwerekana mbese ubwo ngubwo sinigeze nsubiraho kwiyerekana kuko bari bambonye n'uwo mukobwa ubwo icyakurikiyeho bakomeje ubukwe n'ubundi bumwe umwe bwakabaye bwapfuye uhita bwo abantu bakomeje burakomeza kubyo nanu wagize nanu wamenye ko bwapfuye ariko uzi ko Imana ihambaye di nuwa ngo usibye abantu b'iwabo babugufi n'abandi babimenye abantu bari bakomeje bazi ko abangabo bari bari aho ngaho hafi imiryango yateranye mu nzu n'abandi bigeze babona ko byahindutse nuwa ngo bazi ko Bosco nyine ubukwe bwa Bosco bwakomeje bukaba ariko Mwana magamu ntago gukobwa Bosco bwapfuye hahindutse umugeni gusa hahindutse umugeni kandi noneho twese twari n'inshuti rukumva yuko nakibaza hanyuma se uwo nguwo we wanze Bosco amaherezo aza kuba yaye uwo nguwo wanze Bosco ya kubera duturanye urugo kurundi buriya hari wabonye atuye hepfo yacu inzu ku yindi yaraduserezaga ngo twafashe ruswa ngo uyu nabo n'umugore ngo bazaduha ngo ibihumbi ijana by'uko abonye umugore ibintu byinshi noneho yumvishe ngo gahunda irakomeje njye nawe ngo namwiciye ubukwe namutwariye umugabo kandi n'ukuri abantu bose barabizi nuwa ngo yamwirengeshejwe atazi ko yabona undi nawe ugenda uri igihozo ngo ni komisiyo ngo turi muri komisiyo y'ibihumbi ijana mbese ari ibintu bitoroshye ariko abantu bose bari babizi yuko yamubenze bakajya bavuga ngo yaramubenze none aratangiye kuvuga ngo ni komisiyo nonese ntabwo yigeze agaragaza impamvu yamubenze oya ntayo ntayo n'ubara aho ngaho usibye wenda abantu wenda bamushutse ngo agiye kubana n'umuntu utavuga baramumwangisha n'imiryango ye ntabwo tubishaka noneho kubera njyewe n'abanaga na mama gusa papa dutaye mfite imyaka itatu uri kumva ko mama nta kibazo kandi noneho yarasanzwe anamuzi muzi nk'umwana mwiza kubera bazaga no gusengera ku rusengero feri ya mbere banyuraga mu rugo akaza kuduhobera ubwo rero mama aravuga turi ya mukwe nta kibazo n'ubundi twadusanganwe nta kibazo ubwo rero na papa njya kumutumira kubera yuko nabonye nimero ze mu kwa 12 ubwo buzaba mu kwa kabiri kuva muri iyo myaka itatu nibwo nawe mbonye nimero ze naragenda bimubwira yuko mfite ubukwe sinigeze mubwira ko ngiye kubana n'umuntu utavuga yabimenye kuri urya munsi w'ubukwe yabonye atamuvugisha ubura yabyumvanye abantu bivuze ngo rero ubukwe bwawe nibwo bwatumye wongera kubonana na so Imana rero yavuze ko izaduha papa akaboneka yabonetse mu kwa 12 ubukwe buba mu kwa kabiri ubwo se yabwiwe n'iki kuri umwana we imyaka ingana gutyo oya umuntu waduhaye nimero ze yamuje nawe turavugana tuvugana aho tuzahurira duhurira ku giti cy'inyoni usibye telefone nta n'umwe ari kumenyana n'undi none se waramubonye nibuze mubona ko Musa oya nabonye mbese nyine twarahuye buri iyo wibagiye umuntu mugahura mukibwirana uhita ubona Musa ubwo rero nge twarahuye turibwirana numva amazina ye ndayazi yumva yanjye arayazi aravuga ati umwana wanjye mbese nyine mpita ntangira gukurura isura nyiri mutoya mbona koko twari dusa ubwo nuwa ngo wowe Imana rero yagukoreye ibirori bibiri kuguhuza na papa iguhuza iguha n'umugabo hanyuma mumaze gushyingirwa aho wari ugiyeho noneho wasanze ubuzima bwawe bumeze gute kubera nari mamenyere ntabwo byari byoroshye kandi n'uyu nguyu nubwo twabanye ntabwo nanone nari muzi neza ku buryo namenya kuvugana nawe ibintu byose usibye yuko uyu nguyu we kinakubwiye akabona utari kukimenya akoreshe ikimenyetso akazana ikimenyetso akakikwereka n'abaturanyi tugenda tumenyerana gake gake bamwe bakajya badutinya cyane cyane abagabo nta n'umwe ujye ugera mu rugo kubera ko nicyo nangiye kukubaza bizwi ko abantu batavuga bakunda kugira amahane
ubu we ntara kwadukiranga gutimbagure oya eh nagajyarwana yarakijijwe nyine namaboko arakizwa oya nagajyarwana kuko numvishe avuga ambwira yuko ngo mama ho yajyaga gukubita umwana akamubwira ngo azagikuzima agatareka kumukubita iyo kera kiri umwana yajyaga ajya kurwana mama akamubwira ati nurwana uyu mama yajyaga kumukubita akavuga ati umuntu usenga nagajya arwana uzagikuzima tumuntu uririmbira imana ukarwana tuzagikuzima ubwo rara nange naramubwira ati se ko tuzabyara abana tina uzaje bakubita ati wapi uzaje bikubitira wenyine ubu mwebwe muraganiro muri mugose mugaseka mukishima cyane tukanabyina tukanagira gute mbese nyine ubusanga turuta abantu bavuga mbese tuba tumeze nk'abantu bavuga twese ubu nawe wamenyere iyo muri mu rugo se ntabwo uvuga mwese mukoresha amarenga dukoresha amarenga ariko ku muntu uvuga ntabwo byashoboka hari igihe uvuga uca amarenga utavuga hari n'igihe ucisha mukavuga kubera yuko usanzwe uvuga none se nk'ubu iyo yishimye ubwirwa n'iki ko yishimye cyane iyo yishimye araseka akabyina mbese ugasangana ibintu byiza iyo yishimye abarenze ba bantu bavuga iyo bishimye gute suko arabyina agaseka ugasangana anezerewe ni nk'uko ni urugero iyo yarakaye nk'umuntu yaneranyije nawe araza yarakaye akavuga ngo ibi n'ibi mbese akabivuga ukamenya ibyo babateranyije se nkabimenya neza uwo muntu abateranya ate atazi kuvuga ni urugero tukimara kubana abagabo bagenzi be bazaga kumusura baza kumusura akavuga ati mugore wawe ni mwiza tuzamugutwara ubwo agahita arakara ati bazagutwara ati bari abagabo bambwiye ko bazagutwara nkavuga ati ntabwo bazantwara namubonera akazi namubwira ati uzajya gukora ati wapi nazasanga bagutwaye basi ugasangana ibintu bikomeye hanyuma si ubu mubayeho mute ukuntu tubayeho mbere akitangira kujya gukora yagiye gukora bwa mbere umutima utari hamwe ikiyede iyo akibonye aragikora ubwa mbere ajya gukora yaragiye umutima aza atari hamwe ati ndasanga bamujyanye bukeye turajyana nawe ubwo ntago ngusiga tugende utangira ubuyede ubwo tukajya tujya waguhaye akazi cyangwa wari ugiye uherekeje umugabo yaragiye yarambwiye ngo tugende ngo bosi we ngo yamubwiye ngo nzaze andebe tugerayo tugezeyo ahita amubwira ati umugore wanjye ni uyu ati muha akazi uri kumva ko nari gutaha yahisemo akazi tukajya dukorana ariko akajya abwira abagabo ati umuntu uzamukoraho tunzamuhingisha ipyi ubwo ngubwo rero tukajya dukora akajya ahora ijisho riri kuri njye akora ariko yikoreye igitafari ariko areba hirya nanjye nirindaga kuvugisha umugabo kuko byari kuba nabi akavuga ngo uriya mugabo wari kumuvugisha ibiki mbese nyine ugasanga ni intambara none se wowe ntabwo umufuhira ko abagore bamugutwara oya kubera iki se impamvu namufuhira ni uko amufitiye icyizere umuntu utavuga nagajya atendeka kuko nabicunze kenshi ahantu hose ubwo se wowe watendeka iyo umwemereye ati ndagukunda nta wundi muntu ajya ashira ku ruhande ni kwa kundi iyo umuhakaniye ababara cyane uwa ngo ajya gukunda yagukunze nise uko wamwiye ngo murabyina ariko emere kwa ko twicaranye maze kubyina njyewe nubwo nabizi ariko yeme aratubyinira Bosco abyina guti nise uko yumva ikorasi igamufasha bigenda gute nk'ubu ni urugero hari igihe ajya aryama ku munsi atakozeho saa kumi n'imwe akabyuka agasenga arangiza gusenga akaririmba nk'uwagiye muri nibature akaririmba gute aririmba mu burage ariko akaririmba
ukumva n'indirimbo iri gusohoka ukumva ari no gukora ukabona ari no gukora ibimenyenzo hari indirimbo mwaba muziranye hose mujya muririmba oya usibye uko yanezerewe ajya hari ajya aririmba ukabona yicaye hari wenyine arimo araririmba ukabona yafashe wowe si uririmbye ugafashwa wowe abigenza ndagukomera iyo abonye ndirimbye nawe araririmba nk'ubu turirimbye indirimbo nawe yaririmba bisanzwe nk'uko n'ubundi iyo ari muri gukora ritime nawe agendana namwe akamenya indirimbo muri kuririmba niba yihuta nawe akihuta niba izamuka gahora nawe akagenda gutyo ni nk'iyihe ndirimbo ukunda kuririmba kandi ukabona ko inamufasha naza kugufashanya ibyo kuririmba byo nubwo ntabizi neza ariko ijwi ryo ndarifite ndaririmba kingora no kuzamura amaguru n'amaboko ngo mbyine eh aze kubyina cyane ngo we na mama we ngo babarabyina tugiye kubyina rero ngo duhaguruke ari kumbwira ngo nyine ni sawa ngo mudusengere ngo ngo Imana yo mu ijuru tuzaterura akana upfa kuba urubona amarangamutima y'icyo yerekeza tujye kuririmba akahe karirimbo iby'Imana ikora biradutangaza nta n'uwabimenya uko biri ariko icyo nzi ni uko iby'Imana ishaka ari byo nkwiriye gukora ariko icyo nzi ni uko iby'Imana ishaka ari byo nkwiriye gukora mu rugendo ntabwo nabimenya rwose ariko nzi ko nzabimenya ni kuki turizwa n'ibyago biriho kandi ari byo mu gihe gito ni kuki turizwa n'ibyago biriho kandi ari byo mu gihe gito sikufita magari ibihumbi harimo n'iryo wangeneye icyo wamitiye mana kugira ngo nzogere mu ijuru amahoro icyo wamitiye mana kugira ngo nzogere mu ijuru amahoro kandi nzukwariya yajyanwe n'ingoga na nyuko niko nzava mu isi ubw'ibyago byose bizaba bishize hariho guhimbaza imana ubw'ibyago byose bizaba bishize hariho guhimbaza imana tuzabibihumbi turamye umukiza tuzamuririmbira twese uri Imana ikira n'ukamuri byose ubuntu ni namu tugira uri Imana ikira n'ukamuri byose ubuntu ni namu
mwami tugira Zwari ibintu ari gihuririmbo kumva neza neza urafashijwe abantu baba mwisi bazapfa bataririmbye Bosco urakoze yego urakoze vrema nange tumye mfashwa numva ndishimye nabibonye abantu bagira umwuka wera ntago ibintu byabo bigorana ibintu birizana kibintu kugana n'udafite umwuka wera ahubwo ngo mu muheme corona wa asenge asenge turaza kumuha asenge dusoza dusoza ni buri budusengere hanyuma rero ugiye kubona ubona urasamye yego ise kuko abantu ba abagore iyo bamaze gusama batangiye kugira ibibazo byinshi kandi bagakenera ko yazabagaho wowe bigenda gute urebye mbere tukimara gukora ubukwe twarabanye hashize icyumweru tangira kumbaza inda kitagaragara mbese we yashakaga kwitagaragara ubwo bibinambara buri munsi akajya avuga ngo azajya kubwira iwacu yuko nasamye ariko se wewe wumvaga warasamye wapi narwanye urugamba amezi ane mu mezi ane ya mbere ntiwasamye wapi ubwo ngubwo akajya asenga akajya iwabo agasenga akabwira iwabo ngo bansengere nkapfukama tugasenga akajya abyuka saa cyenda z'ijoro agasenga agasenga arambitse ibiganza ku nda ati mana ndashaka kana ageze aho ararambirwa sinzongera gusenga imana nago yumva ubanze nayitumva nkanjye akazavuga ngo imana nayo nago yumva nago yasubije ibyo yayisabye mbese acika intege zo gusenga akagenda igenda iwabo akababwira ati kuki adatwara inda ntago musenga ntago musenga cyane ngo imana yumve wowe wumvaga umeze ute icyo gihe nanjye numvaga mbabaye warasengaga cyane akaza buri munsi akambwira nkumva ndababaye kandi nawe koko ugasanga arababaye akavuga ngo rwose ngo nagasongera gusenga ngo impamvu ahari ni uko insengero zifunze ngo yakagombye kujya mu rusengero akabwira abantu bose ngo tugapfukama ngo bakankoraho ibiganza mwezi ngo wenda imana ngo yabyumva akazajya yisubira akavuga ngo ni uko badasenga ngo dutuze ngo nibafungura tuzajya gusenga ubwo ngubwo ameza narangiye ubwo twa tugeze mu kwa gatandatu mu kwa gatandatu ubwo amezi narangiye ariko mbere yuko agira yuko amvuga gutyo yarazaga akambwira ngo cyangwa witeje inshinge ngo nagushaka kubyara mbese ugasanga ameze nk'uko ibyo bintu byo kuteza inshinge nta bantu babimubwiraga uyu nguyu ikintu cyose umubwiye yumva ko ari cyo koko nk'ubu ngubu kuko we atazi kuvuga ngo abeshye ntago azi ko abantu babeshye nk'ubu umugabo abonye mpagaranye n'umugabo noneho wa mugabo akamubwira ati turamugura nzamugutwara araza ati akarikarema turamugabo mupanga ibiki azagutwara muraryamana ibintu byinshi ntazi ko nyine abantu babeshye kandi azi yuko nka buriya hariya dutuye abagabo batwara abagore baba ndarabazi kuko hari abantu yizera n'abatizera ku buryo abonye duhagararanye nicyo kigabo kitwara abagore babandi ntago ryarema hanyuma umunsi wa mbere noneho wumva ko wasamye ubu byaroroshya mbere yagiye kundega mu banyabuzima ngo nanze ko tujya kwa muganga ubwo ngubwo ndavuga ati nanda mfite ntabwo twajya kwa muganga nanda mfite ubwo noneho akazavuga ngo cyangwa ngo barakuroze ngo kugira ngo udatwara inda mbese ugasanga ni ibintu bikomeye ubwo ngubwo umunsi ntwara inda
narabimubwiye ameratere bimubwiye akajyanga kubyemera kuko yemera ikintu kigaragara noneho nkabimubwira ati wapi wawurambesha ni biryo birimo gusa none akazajya amara kurya akavuga ngo ni njyewe ufite inda ni njyewe uzabyara weho wapi mbese nyine ni nkaho yari kuvuga ngo ngende haze ni njyewe mbese inda ni gutya ingana umuntu akabyara ubwo rero ashatse kubereka ko nyine atabyemera bitaraza imbere ubwo ngubwo nkajya mvuga ati ndayifite yewe akavuga ngo wapi ni buryo bipakiyemo ubwo ngubwo ndavuga ati rero kugira ngo ubyemere tuzajye kwa muganga ubwo ngubwo yanjyanye kwa muganga ukwezi aribwo gushize kwa kundi abandi bajya kwipimisha amezi abiri ashize atatu byanjyanye maze ukwezi kuko agiye kundagabanya buzima mbona kujyayo ndavuga ati binabyo reka ngende turagenda baradupima basanga inda ndayifite ubwo ngubwo aravuga ati noneho ni sawa rwose nta kibazo ariko kubera haciyemo igihe kinini kugira ngo inda agaragare akajya avuga ngo inda wapi tibara kuroze niyo mpamvu itagaragara mbese nyine ibi bintu by'intambara wapi none akajya ambwira ngo kwa runaka ngo babyariye iminsi ngahe wowe umaze iminsi myinshi barakuroze wazi ko abantu babyarira iminsi ntazi ko babyara amezi icyenda ubwo ngubwo kubera yuko duturanye n'abamama bari batwite babyaye akajya amyurira ngo runaka ngo yarabyaye ngo najye guterura y'umwana ngo ni sawa ngo ariko wawerekada hanyuma se nishyi yaje kumwemeza uyu munsi nyine n'ubu nturabyara ubwo ngubwo nasubiye kwa muganga bama supanete kubera z'uko abantu batwite babaha supanete nyizanye akajya abivuga nkamubwira ati se iyi si supanete bamaye yo kuryamamo kugira ngo imibu itazarya umwana noneho akajya abyemera gake ariko ubu yarabyakiriye ubwo yarabyemeye none se ko amezi icyenda atashira n'ubundi ntakubwira ati kutabyara n'ubundi arabimbwira harya yambwira ngo nyuma y'iminsi itatu uzabyara nyuma y'iminsi itatu pana wenda iby'umweru bitatu nkavuga ati wapi ni iminsi myinshi ngo agahita yifata gutya agahita yomerwa ubwo ngubwo nkavuga ati ihangane iminsi myinshi uzabona umwana aje ubwo ngubwo noneho akajya ambwira ngo uzabyara abana babiri umwe nzajye muheka nawe undi umuheke ngo tugende noneho hari igihe twigeze kujyana mu mujyi akambwira ngo uzagure ka kantu bahekeramo abana b'abagabo imbere ati nanjye njye mutwaramo nawe undi mu mugongo ubundi tugende dutembera abantu batubone bikange mbese ugasanga ni ibintu yiteguye ibintu byiza kuko ngo uyu mwana rero ategerezanyijwe amatsiko atangaye ni ukuri buri gitondo barabanza akareba ko bikimeze neza cyangwa se akavuga ngo umwana wanjye ntabwo nzajya gukora wapi nzajya nirirwa mufashe gutya muteruye ngo nta muntu azajya amuha niwe uzajya wirirwa muteruye akunda abana cyane ese ubundi agira abandi bana bavukana uyu nguyu ahantu aba nta bantu bamureze yego yavutse wenyine mama we akimubyara ahita yiruka ahita asara ubwo ngubwo rero yamubyariye aho ngaho bamurereye nibo bamureze arakura nuko none se amaherezo ya nyina yaje kuba yayo ariko ibyaha bi byose arapfuye ntabwo amuzi na papa we ntabwo bamuzi ubwo ngubwo rero akajya avuga ngo nzi guheka abana na bariya bose narabareze nkajya mbaheka abo yahasanze aho ngaho ubwo rero n'umuryango avukamo aho mama we uwo wapfuye yavukagamo baramwihakanye kandi baturanye n'aho ngaho dutuye ubwo rero aba azi yuko ababyeyi bari abo bamureze akamenya ngo bariya wenda ni inshuti cyangwa se nabo turavukana akabifata gutyo izo ntambara z'umuryango we ntazazi
Na byaze. Buriya unamubwira turi ya se mama wakubyaye mwana rwana. Nyina zikurura ari wenyine. Ariko uwo nyina wo kababizi ko umuryango we mu byukuri w'ukuri utamwemera. Ubwo rero kubera kuvuka muri bene ubwo buzima ategereje umwana cyane. Ubwo ngubwo ngewe muri make numvaga yuko ukuntu yahoraga nyishuza umwana umwaka utarangira nyihari yavuga ati ugendaweho nago byara reka neza nerundi niko natekereza ngo imana nagutabaye kabiri nanone yaranabaye kuko nago byari gukunda rwose yari urugamba ati barunaka ko batabyaye bose abantu akavuga ati yo agatunze ejo agasubira akamubwira ati barunaka se uko batarabyara ugasanga nyine bagiyemo mucisha bugufi kugeza aho ameza ne yarangiye ntwarinda ubu se yamaze kwakira ko muzabyara mu mwaka utaha uhapi wabimubwira se akabyemera ukuzi itungo rihaka ugategereza ko rizabyara nanjye niko ategereje nabyara ejo nabyara nyuma y'icyumweru mbese nyine aba yumva yuko nzabyara ariko akumva ni kera ahubwo njye nirinda kumubwira yuko ari inyuma y'iminsi myinshi cyane kuko icyumweru gishize umubwira ko uzabyara nyuma y'ikindi cyumweru cyashira nacyo ukamubwira nyuma y'ikindi cyumweru paka ukwezi kwihiritse n'ukundi kwihiritse none se abaganga ntabwo bize babwira igihe muzabyarira barakitubwiye nawe yaracyumvise ariko nyimubwiye si yamenye ibyari byo habe na gato kuko niyize ntazi kubara ntazi kugira gute usibye kubona igitangaza cy'Imana gikore we abona ibintu bibaye byo gusa he nagabaze ibyari byo umwana tuzamwakira kandi tunabona igikoma nange nzaza kumuterora terore gutya nyina muha kabere gutya nyina zawitamereza kabere uriya nawe azaza nyine guterura kana kibazo ni kibazo kigiye cyonyine ngo Imana yo mu ijuru ntizabikora izatubarira igihe gikwiri mbona wazavuga Imana izatuma avuga wewe uzavuga Imana izatuma nawe boss kuvuga nukuri icyo kizera aragifite Imana ishimwe hanyuma uyu munsi ubwo nuko ngo mutunzwe n'ibiraka mutunzwe nuko ajya gukora ubuyede nta wundi mwuga n'umwe ashobora gukora donc azi yize oya nawe yize keretse wenda nko kuvuga ngo yakorora kuko n'ubundi aho ngaho yakoraga yarororaga ni wabo yarororaga mbese nyine ugasanga wenda ari kuragira inka ari kuragira ihene ingurube ibintu nk'ibyo kuko ntago wamuha ariko n'imirimo mu rugo yayikora ariko ubu ngubu yubatse urugo ntago yakora imirimo mu rugo ubu ni ukujya gushaka ikiyede iyo numvise ahantu hari akazi mujyana nkajya kukamusabira hanyuma wowe se ni iki kintu ushobasha gukora njyewe kubera nize ubudozi ubwo rero namaze kubana n'uyu nkajya njya mu kiyede nyine nawe tukajyana ariko ubu ngubu ndi mu rugo nta mashini ufite udoderamo hariya wanyu se ubona ibiraka byo kudoda byaboneka mbona abantu badoda bahari nta kibazo nubwo ngo ikibazo ni ubushobozi bwo kubona imashini kugira ngo nawe ube wakora udodi we ubona yabasha no gucuruza se nibuze Bosco gucuruza bishoboka gucuruza wenda ni urugero kubera gukora cyane kubera gukora ya azi kubara amafaranga akavuga ngo inote ni ya bibiri iyi ni igihumbi amafaranga azi kuyabara azi kuyabara n'ibiceri azi kubara gutya ijana magana abiri magana atatu magana ane magana atanu akamenya ngo ibiceri icumi bisa biriya by'ijana akamenya ngo ni igihumbi yabona n'ayandi akamenya ngo ni ibihumbi bibiri
Iwanda yaba ari 500 akamenya ngo ni 500 ari ibice ubu rigicereza gaciro kacyo eh ibijyanye n'amafaranga nacyo ntacyo amubeshye eh wanda amafaranga 2000 azi yuko kubera kunda ari byakorera mu kiyede abazi yuko ari 2000 inote y'igihumbi abazi ko ari igihumbi 500 abazi ko ari 500 iya 5 abazi ko ari iya 5 ariko wanda amafaranga menshi ari note za 5 ntago yapfa kuyamenya yabazi ko ari 5 ariko ntamenye ngo 5 nyinshi zibyara iyo yumvisha ari note nyinshi avuga yuko ari furufuru eh ari bifaranga byinshi akumva ko ari bifaranga furufuru hanyuma se ko ubwo buzima bw'ubuyede muri corona byari bigoye nkaba mbona mubyibushye mumeze neza ntabwo ari uko twaje kugusaba umeze waragakobwa gatoya muri corona rero kubera yuko natahanye ibyo kurya nta kibazo twigeze tugira kandi n'abantu baduteye inkunga hanyuma ubu muri tegura kubyara mu mwaka utaha byanze byemeye nkuko bigaragara urakuriwe ubu se mwatangiye kugura dukoresha twabana nkuko mugenda mu mujya akakubwira ati karatwakagura kubera yuko rero nk'ubu ngubu iyo akoreye 2000 akaza tukayahahisha ahirashira urabize imihahira ya Kigali noneho we akajya yabashize akavuga ati amafaranga y'imyenda y'umwana arihe titwayariye turayamara ati pfu yashize mbese nyine ugasanga nabyo ni intambara ubwo rero kubera yuko adakunze no kubona akazi akunze kuba ari mu rugo urikumva ko bitoroshye ntabwo turatangira kugura imyenda ariko nibuze mwamaze kugura nka za mitiweli kugira ngo mitiweli yo twarayibonye turayifite ese mutuye muturanye no kwa nyoko bukwe ntabwo turanye ariko ntabwo ari neza cyane hanyuma ubuse muracyajya gusenga oya kuva twasezerana hacemwe ibyumweru 2 ku cyumweru cya 2 tujya gushima Imana ku wa 4 tujya gusenga kwa 3 batabafunga urusengero ntabwo twatwongera gusenga ariko biwanye ho murasenga mu rugo turasenga ari umunyamasengesho turasenga nta kibazo ubu wumva wowe uramutsigize icyo ubona wumva wakoreye ubu ngubu kubera yuko bahora bavuga gutyo ngo ninezanya nanjye gahinda kakanyica k'amafaranga nabaye bakubaka inzu banumva mbabaye bavuga ati mbonye amafaranga nareba hongura ku buryo wenda igihe badusohoreramo cyangwa bakavuga ngo turayibahaye naba narabonye aho nigeze ku buryo bagusohoyemo wenda wagenda ukanabamo biratangaje ariko dushimiye Imana uko biri kose yabanye namwe nange nabahirukaga nyine uyu wari kiraga koga gatoya ibaze ko namwe ngo ntunyiboka kandi nange yagufirimagare nange yakubira ngo ufate gutya ngo ufotore wanzi umuntu ari mu bukwe ntabwo nabibonye na umva cyakora uyu wenda muzi kuko no mu rukiko twari turi kumwe nuwa ngo umunsi w'ubukwe rero amaso yawe yari yapfuye buryo njewe ari njye ukuvuga ngo uyifate gutya ngo ufotore igire gutya uyu wo mu rukikura mwibuka ariko wo mu cyakora uyu naramubonye no mu bukwe kubera yuko ari ubona ari nzi weho bwari ubwa mbere ntabwo nagupfa kukumenya yego hanyuma twagira ngo noneho uraduhera Bosco niwe ugiye kudusengera asoza ariko kandi ku bantu badukurikiranye kugira ngo mubarangire neza ahantu mutuye kuko hari abantu badukurikiranye bashobora kuza kubasura batabonye ko basura kubera ubukwe bwabaye tuhita twinjira muri karantini ariko noneho uyu munsi birasiga bishoboka ko umuntu yagenda akajya gusura utubwira ahantu mutuye neza ku buryo umuntu uri naha yagira iwanyu neza akabasura urakoze ahantu dutuye mu murenge wa Kinyinya akarere ka Gasabo mu kagari ka Gasharu umudugudu wa Kami
duturanye n'ikigo cya gisirikare ko gifite amarembo abiri nabonye hano kuri muhanda munini haruca ikinyinya muri gare ukagera ku rusengero ukagera kuri iryo rembo uri kuvuga hari n'irindi rituruka mu birembo mu izindi rugakomeza mu birembo ukagera aho ngaho mu gisasa aho ku rembo rya mbere ubwo rakwebwe turi hagati y'ayo marembo munsi y'umuhanda ni wango uturutse ku irembo rya mbere wahagera uturutse ku rya kabiri aho waba uturutse hose wagera hose birangana hari ahantu harimo agasantere hagati y'ayo marembo niho dutuye murakoze twagira ngo noneho utubwire Bosco ko dushaka kadusengera tugasoza uramuduhera mikoro noneho adusengera soza ufite nimero ya telefone abantu bashaka kuzayikenera bakaguhamagara kugira ngo bayobore neza kurutaho twagira ngo duhe nimero ya telefone uboneka aho urakoze nimero yanjye ni 078 38 78 247 078 38 mirongo irindwi n'umunani 247